umwigisha waguye ku Mana kuko ari ntawe ubasha gukora ibimenyetso by'ukora keretse Imana iri kumwe nawe. Yesu aramusubiza ati ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana. Nikodemo aramubaza ati mbese umuntu yabasha ate kubyarwa akuze yakongera agasubira mu nda ya nyina akabyarwa? Yesu aramusubiza ati ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw'Imana. Byarwa n'umubiri nacyo ni umubiri, n'ikibyarwa n'umwuka nacyo ni umwuka. Amen. Haleluya. Amen. Uyu mugabo rero ku makuru ye batubwira ko ari umugabo hariya mu gihugu cy'abafarisayo batuyemo, yari n'umuntu ukomeye cyane, ariko aza kugira impungenge zo kumva amakuru y'ibya Yesu. Haleluya, haleluya. Amen. Uyu mutera kuko yumvaga wenda agaciro k'abafarisayo cyangwa k'abayuda, gusanga Yesu byari bigoye, yumvaga yaseba. Ariko ngo bimutera kugenda nijoro asanga Yesu aho yari ari. Ngo aramubaza ati mwigishwa, tuzi gukora ibitangaza, tuzi kugira neza abantu bo mu isi batashobora kugira ibyo ukora. None mbwira bite byawe, amakuru yawe. Yesu amusubiza amagambo make cyane, ahubwo ati ni ukuri burya umuntu utavutse ubwa kabiri ntabasha kubona ubwami bw'Imana. Haleluya, haleluya. Nikodemo yarabwiye ijambo ritandukanye n'ibyo yumvaga atekereza n'ibyo yabasha gukora byose. Aramubwira ngo mbese koko umuntu ukuze nkanjye ushaje yavuka ubwa kabiri gute? Ese ubu nakonya ngasura mu nda ya mama bigashoboka nkabona kuvuka? Yesu amubwira ijambo rikomeye avuga ngo ni ukuri rero utabyawe ubwa kabiri ngo abyarwe n'amazi abyarwe na mwuka, uyu nta bwami bw'ijuru agize gute ateze. Cyo avuga nagira ngo intego ni ukumenya agaciro k'aya mazi tugiye kubatirizamo bene data. Yesu bigihamya yihamirije avuga ngo ni ukuri, arirahira umuntu wese utazakaragira mu mazi menshi ntabwo azabona ubwami. Dufite hano abashyitsi bashobora kuba wenda baje kumva iby'umubatizo, ariko nagira ngo mbabwire ngo aya mazi ni y'agaciro kuri Kristo, kuko ubwami bw'ijuru inzira yo kubona igaragaza yuko amazi nayo afitemo uruhare rwo kuzabona ubwami bw'ijuru. Amen. Icya kabiri, umuntu uvuye mu mazi akagirirwa amahirwe yo kubatizwa mu mwuka wera. Amen. Matayo we yanditse mu bice bitatu ava ku mateka yo kubatizwa. Yohana avuga ukuntu yagiye kubatiza kuri Yorodani, agaragaza agaciro k'aya mazi, ariko arongera avuga ngo ikigeretseho ni uko umuntu yabyarwa n'amazi, kuko hari utanga ubwo bushobozi bwo kubatirisha mu mwuka wera. Twe tugiye gukora umurimo wo kubatiriza muri aya mazi nk'igikorwa cyo Yohana yakoze, ariko hari undi ufite ubushobozi, ari we twita Yesu cyangwa se umucunguzi wacu. Uwo ngo nuza batiza bene data mu buryo bw'umwuka wera. Haleluya, haleluya. Uzabaho ubushobozi bwo kubakomeza. Twe ntabwo tuba dukomeza abantu ngo tubakubite rwa rushyira batuma bango bakomere, dukomezwa na mwuka wera. Uwo nguwo niwe ubushobozi bwo gukomera mu byo twizereye. Amen. Akadukura muri za nzira z'ibibi akatubira mu nzira y'ibyiza. Mwa Imana abaho umugisha. Ahangaha ari mpamvu yo kwatinda, kuko ni umurimo tugomba gukora twihuse tukagera mu yindi mirimo. Reka dusenga Imana kubwira ijambo, ariko bire twamenye yuko aya mazi mugiye kujyamo nubwo bona ameze gutya ntango ari ay'umugayo, naye agaciro se yahamirije avuga ko ni ukuri abazakandagiramo ubwo murimo wo kubatizwa na agaciro kabo, kandi igeretse bakahabwa na mwuka wera wo kubarinda mu gihe cyo bari muri uyu mubiri bakazabona ingororano y'ubwami. Amen. Amen. Data wa twese uri mu ijuru, urera kandi urakiranuka muri byose. Ijambo ryari tweretse neza yuko uyu mugabo Nikodemo yagize impungenge z'ibyo yumva kuri Yesu, ngo yimutera kumusangane nijoro kugira ngo amugishe inama y'ibyo agomba gukora, kuko ibyo amategeko yari abizi n'ibyo amabwiriza y'Abayuda yari abizi, ariko ntabwo yarasobanukiwe iby'umubatizo. Niyo mpamvu yasobanukiwe kubwira ijambo ritwemeza yuko Kristo yamubwiye yuko utabyawe n'amazi ndetse ngo abyarwe na mwuka wera uwo nta bwami ateze ku Mana. Twebwe rero tugiye gusoza iri sezerano kuri bene data n'abashiki bacu baje kugera ikirenge mu cyawe kugira ngo bakomereshe imbaraga zawe. Mwuka wera namanuke, imbaraga zawe nizibashyigikire, kugiye kuyobora iyi gahunda kandi ugiye gukora umurimo wo kubatiza. Hagararana nawe mu izina rya Yesu.
n'abagiye kubatizwa basukire mwuka wera, bakiva mu mazi imbaraga zawe zibabeho, mwuka wera agendane nabo kugira ngo igihe cyose cyo kubaho kwabo imbaraga zawe zabashyigikire mu rugendo batangiye. Ushimiye ko ugize gusenga kandi ugize neza, ni kubw'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo twizeye, amen. Yesu amugisha cyane. Amina, amina. Amen. Arakoze umukozi w'Imana. Turimo turasohoza ibyo Yesu yavuze, yahaye inshingano abigishwa be. Arababwira ngo mugende mu mahanga yose mubwiriza abantu ubutumwa bwiza, ngo abantu bazizera bakemera muzababatize mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Haleluya. Amen. Aba ngaba rero barizeye, niyo mpamvu bagiye kubatizwa mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Amina, amina. Amen. Hari abantu rero bajya bapinga igikorwa nk'iki, ariko Yesu twizeye twemeye nawe ubwe yari yarabatijwe ku bwa se na nyina yarakebwe, ariko ngo aragenda asanga Yohana umubatiza ku ruzi rwa Yorodani, ngo aramubwira ati mbatiza, ngo abanza kwanga aravuga ati niwe ahubwo wakabaye umbatiza, ariko ngo aramubwira ngo emera ubikore kugira ngo dusohoze gukiranuka. Aremera nubwo yari yarabatizwe ku bwa se na nyina yarakebwe, ariko ajya mu mazi nawe arabatizwa. Nibyo rero natwe tugiye gukora. Twari twarabatirijwe muri za Katolike, mu Baporoso, ahandi hatandukanye, ariko iyo umuntu amaze